and tease you. Wow. Yes. Ubabajwe n'icy'ubabajwe nuko nahindutse. Mbwira, uramwaye kuko sinkibaye muri bwa buzima, ushaka ko nabarizwamo. Njye navukiye gutsinda, sindi-uwo gutsindwa, sinaba umucakara wawe we Toka. Naretse ibimpuza ntagakungu, fata time yo gusenga ubundi umupiga amapepo, right? Sinkiri muri baba ndi babaho nk'aba za fesho, no, ndabyanze. Njye nzarama, vuga gukomera kwa Kristo muzima. Uhoraho kuko yankuye mbari mu mwanda w'indyarya, abagome n'abarozi. Ubu mfite icyizere cy'ubuzima, homi. Kubaho n'uburenganzira bwanjye, gukira n'uburenganzira bwanjye. I got a super chance. Ukora ibyo Imana ishaka, nawe uyisaba ibyo ushaka. Reba neza kandi yumve neza, shishoza neza, hitamo inzira y'ukuri. Nk'impinduka nziza, nisanga Imana nayo izagusanga. Niba urimo neza uzayibona nshuti. From 2014 got members in my mind. Kuba abahanuzi b'isinzima, sinzemera ko iryo tara rizima. Mu busore bwanjye naragenze, ndabona amenya icyiza n'ikibi. Nabonye umugabo ku mugabo barongorana, mbona umugore ku mugore bashingiranwa, mbona amayobera matagatifu apu. Ikintu cyabara amayobera kikanaba gitagatifu gite? Ntibyatinze menya ko mu bitaba Imana harimo abajura n'abanyazi. Nawe cunga sana batagutwara inyenyeri yawe, kandi kuyirinda ni ukureka icyaha n'igisa na cyo. Come on, I got a super change. Ukora ibyo Imana ishaka, nawe uyisaba ibyo ushaka. Reba neza kandi wumve neza, shishoza neza, hitamo inzira y'ukuri. Nk'impinduka nziza.